Bamwe mu bikorera n'abacuruzi bakorera mu karere ka Gicumbi barasaba ko akarere ka Gicumbi kakwiyongera ku rutonde rw'uturere twunganira umujyi wa Kigali. Ni nyuma y'uko kano karere ka Gicumbi kagaragaye ko ari akarere kari mu nzira y'iterambere kandi kamaze kugira mu bikorwa remezo bitandukanye, aho huzuye ibikorwa remezo bigeze ku rwego rushimishije. Aha harimo nk'ibitaro, amashuri, imihanda ndetse n'ibindi bitandukanye bimaze kubakwa mu buryo budasanzwe kandi byubatswe neza cyane bijyanye n'igihe. Akarere ka Gicumbi ni akarere kahoze ari akarere gaciriritse by'umwihariko mu buryo bw'imyubakire, imiturire ndetse n'ibindi bitandukanye, aho ku rutonde rw'imihigo kazaga mu turere twa nyuma. Gusa muri iyi myaka none siko bimeze. Umuturage w'akarere ka Gicumbi ari gukora ubucuruzi ndetse akibeshaho mu buryo bwose bushoboka, cyane ko imibereho myiza y'abaturage muri aka karere ariyo yashyizwe imbere, cyane cyane ko gahunda z'imihigo bakunze kuzesa mu buryo budasanzwe, cyane cyane ko ibikorwa remezo bitandukanye kenshi na kenshi abaturage bigiramo uruhare bimaze kugera ku rwego rushimishije. Aka karere ka Gicumbi umwihariko wako ni uko ari akarere gahana imbibi n'umujyi wa Kigali. Ibi bikorohera bamwe mu baturage baba muri aka karere kujyana ibicuruzwa byabo mu mujyi wa Kigali ndetse bagakora ubuhahirane yaba mu rujya n'uruza rw'ibintu bitandukanye. Bamwe mu bikorera bo muri aka karere barasaba Leta y'u Rwanda yakongera ku rutonde rurimo uturere nka Musanze, Huye, Nyagatare ndetse na Rubavu twunganira umujyi wa Kigali. Aka karere ka Gicumbi ni akarere kamaze kugera ku iterambere rigaragarira amaso. Nk'urugero, Kigali Gicumbi Gatuna ni umuhanda umaze kugezwaho amatara yo ku muhanda kuva i Kigali ukagenda ukagera Gicumbi ndetse na Gatuna. Nta hantu namwe utasanga itara ryo ku muhanda, ndetse n'imihanda myiza, cyane ko imihanda myinshi yagiye ivugururwa ikubakwa mu buryo bugezweho ndetse bujyanye n'igihe. Aka karere ka Gicumbi ni akarere kamaze kugera ku rwego rushimishije by'umwihariko mu bikorwa remezo ndetse n'imibereho myiza y'abaturage, cyane ko kano karere ka Gicumbi kari mu turere tukunze kuvamo umusaruro w'amata ujyanwa mu mujyi wa Kigali ndetse no mu zindi nce. Nyuma y'akarere ka Nyagatare kari ku mwanya wa mbere, akarere ka Gicumbi kaza ku mwanya wa kabiri mu kugemura amata aza mu mujyi wa Kigali. Aka karere ka Gicumbi kandi gafite imisozi myiza ibereye ubuhinzi cyangwa se irimo site y'ubuhinzi, cyane ko kano karere kaje mu turere twakozwe amaterasi y'indinganire ndetse n'umushinga witwa Green Gicumbi. Uyu mushinga witwa Green Gicumbi washoyemo amamiliyari y'amafaranga y'u Rwanda mu gukora neza imirima ndinganire ihingwamo ibihingwa. Iyi mirima ndinganire ijyanye n'igihe ifasha mu gutanga umusaruro w'ibihingwa mwiza utubutse. Nshuti bakunzi, mudasibe gukurikirana amakuru yacu uyu munsi natwe yasoreje. Nimba uri mushyashya hano wisanze, hitwa Taifa Rwanda. Komeza udukurikirane umunsi ku wundi. Sawa naho mu nkuru itaha. Ndabashimiye cyane, Imana ibarinde kandi ikomeze ibane namwe.